mu makuru asohoka mu bitangazamakuru muri iki gihe avuga kuri coronavirus igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika igishobora kubura kuvugwa ibi bitewe n'uko ari cyo gihugu kiri ku isonga mu kugira umubare munini w'abandi ndetse n'abishwe n'iki cyorezo cyugarije isi mu gihe cy'amezi ataragera no muri atandatu gusa iki cyorezo kigeze muri iki gihugu kimaze guhitana abantu hafi mu 70 naho miliyoni imwe n'ibihumbi 200 birenga nibo bantu bamaze kucyandura muri miliyoni zirenga 3 ku isi zimaze kwandura muri rusange Dr. Rashid ni umuganga ukomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika dore ko anaza muri 50 ba mbere bakomeye avuga ko ngo iriya mibare atari yo ati ni inyandiko ariko siko kuri hari ibiganiro byinshi byagiye bigaragara hakavugwa ko Bill Gates yabaze byinshi kuri iki cyorezo mu minsi ishize iyo Bill Gates yageragezaga gupostinga ikintu cyiza ku mbuga nkoranyambaga kijyanye n'iki cyorezo cya coronavirus wenda yishimiye yuko inkunga yatanzwe yishimiye yuko wenda arabakize abamutukaga babagara uruhuri gusa ariko bajya bavuga ngo ikinaniye ifaranga uzajugunye Gates yahise ategeka ko nta jambo na rimwe rimutuka rizongera kugaragara ku mbuga nkoranyambaga ubu naho wamutuka kajana bakubwira ko bitakunda iyo message uri kohereza itagenda ariko se uramutse muri aka kanya umenye ko Covid ari ibinyoma uramutse umenye ko ari byapanzwe kubera ibindi bigamijwe byakwabaza bingana iki wumvise ko abaka kwitaye ku buzima bwacu barimo OMS CDC ndetse n'abandi tuzi ko baduye inkunga ubuzima bwacu bukarushaho kujya mbere barimo Bill Gates umenye ko ari bo bantu bari inyuma y'umugambi wagira ingaruka mbi cyane ku buzima bwa muntu wenda nawe byashoboka ko arebye ikiganiro kimwe cyangwa se bibiri cyangwa se ndabinarenga byavugaga ko Bill Gates ashobora kuba hari icyo azi kuri iki cyorezo ushobora kuba kandi waranabonye ikiganiro cyavugaga ku muganga ukomeye cyane muri Amerika waje gutangaza amakuru adasanzwe avuga ko Covid-19 ari ikintu kiri kwifashishwa mu kugera kuri byinshi byapanze muri ibyo ngo harimo ikibanze cy'ingenzi ari cyo kugenzura umuntu 100% kandi bakabikora uko babishatse mbere yuko ariko ninjira neza muri iki kiganiro cy'uyu munsi kamaze nkubwire ko we muntu wese uteze amatwi iki cyegeranyo umenye neza ko ibicu TV twakoze igise nko gusemura tuvana mu cyongereza dushyira mu kinyarwanda ibyavuzwe n'uyu mu Dr. w'umunyamerika Dr. Rashid Albuta ikindi kandi nta jambo twonyemo cyangwa dukuremo ndetse nta n'uburenganzira dufite bwo kuvuguruza ibyavuzwe n'ibigo mpuzamahanga kuri ingingo y'iki cyorezo cyugarije isi ahubwo aho uri hose reka tubonere tugusabe gukomeza kubahiriza gahunda za leta ndetse n'inama ugirwa na Minisiteri y'ubuzima ndi ani kwingabiye ikaba ari ibicu TV tariki ya 28 mata nibwo Dr. Rashid Buta yari yatumiye kuri shano yitwa Value Tournament umunyamakuru witwa Patrick Bet David ne wari wamutumiye muri ikiganiro yatangiye avuga ati kwagize abatumirwa benshi batandukanye baje hano kutuganiza kuri iki cyorezo cya Covid-19 gusa uyu munsi turimo turaganira n'umwe mu badokteri b'abahanga cyane ibyo sinatinya kubivuga mbere yo kugira ngo tuganire byinshi bitandukanye reka mbanze mbabwire umuntu twatumiye uyu ni umuhanga mu buvuzi bujyanye no kubaga abantu akaba umuhanga mu byerekeranye n'indwara zandura yahoze ari umusirikari mu gisirikare cya Leta ya Amerika ahangaha Patrick yisongera ati Dr. warakoze kubw'icyo gihe ndetse akomeza agira ati ni umuhanga cyane mu ndwara zishobora guterwa n'uburozi ndetse akaba n'umwe mu bantu bake ku isi babasha kumenya ibibangamiye ndetse n'ibitabangamiye umubiri w'umuntu azobereye cyane mu ndwara nka kanseri diyabete ndetse na autisme mu gihe kirenze imyaka 20 igikomeye cyane kirenze ariko kuri we nuko numwe mu badogiteri ba mbere muri Amerika igitabo yanditse cyiswe The 9 Steps to Keep the Doctor Away n'ikimwe mu bitabo byagurishijwe cyane ndetse n'icyo gitabo cyaguzwe kurenza ibindi kuri Amazon ku rwego mpuzamahanga iki gitabo ni kimwe mu byagurishijwe kurenza ibindi byose ku isi kikaba n'icyambere mu byahinduwe mu ndimi nyinshi Patrick yakomeza avuga ko Dr. Rashid yakoze byinshi ndetse afite na byinshi muranga bitangaje ariko atabivuga ngo birangize mu gihe arimo arabwira abari bakuru iki kiganiro Dr. Rashid Buta wakoze cyane kwitabira iki kiganiro aha Rashid nawe yahise amusubiza ati mwakoze cyane namwe kuntumira ubwo bakomezaga iki kiganiro uyu munyamakuru wari wamutumiye witwa Patrick yakomeje avuga ati hanyuma rero ejo bundi nibere kuri internet nari ndimo ndeba ikiganiro uvuga kuri Covid-19 gusa mu kanya gato ngiye kubona nahise mbona bakivanyeho aha nahise nibaza ntese ni mashini yanjye yabigize ikibazo icyo gihe nari ndi kumwe na Max ndangije ndamubwira nti Max zana mashini yawe hano turebe ndabona ngiye kuri mashini yanjye byanze maze turebye muri mashini ya Max naho dusanga yabaye kimwe nk'iwanjye muri ako kanya rero nahise mbona yuko ari YouTube ibikoze nahise mbona yuko YouTube ari yo isibye ibintu mwari mwashyizeho se wabuze impamvu video yakuwe kuri YouTube wabuze impamvu kiriya kiganiro mwari mwakoze cyahise gisibwa kimaze kurebwa n'abarenga miliyoni mu gusubiza umunyamakuru Dr. Rashid yagize ati iyo nza kuba ntuye muri Korea ya ruguru nari kubyumva
iyo nza kuba ntuye ahandi hantu hatubahiriza uburenganzira bwa muntu nabwo nari kubyumva nari kuvuga nti yego nzi impamvu bagikuyeho ariko Patrick ubu ngubu dutuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho uburenganzira bwose umuntu abwemerewe aha rero ibintu bisa nk'ibitumvikana ushobora kuba nawe wari warabonye video cyangwa se ntube warayibonye ushobora kuba ariko nanone waranayibonye ntuyiteho cyane gusa iyi video yakuye kuri YouTube ni ikinyamakuru cyitwa The Next News Network cyari cyateguye ikiganiro cyahinduye imitekerereze y'abantu bose bakibonye icyo gihe Dr. Rashid yari yavuze ko imibare ivugwa yabishwe na Covid-19 itangazwa na CDC, OMS ndetse na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo byose ari ibinyoma muri iyo video yasibwe uyu mudokotari yari yavuze ko ibi biri gukorwa n'inzego zikomeye arizo CDC, OMS na Amerika mu rwego rwo kwinjiza mu bantu uburyo bwo kubagenga hakoreshejwe RF chips maze ngo bakica uwo badashaka bakaguma n'uwo bashaka ibingibi uyu mudokotari yavuze ko ari mu rwego rwo gushyira isi mu muryo umwe bimwe mu byo Rashid yavugaga muri ikiganiro yagize ati ese urukingo bashaka kuzana ni ibiki ndabizi ubu ngubu abantu nkangi bazahita baraswa rwose kuko sinzarwiteza abantu nkawe babyumva nkanjye nabo nuko barashaka kutwinjiza uburyo bwo kutugenzura barashaka kuzamenya ko buri muntu wese yikingije Covid-19 ndetse ko ari kugenzurwa nabo Covid-19 ni indwara rwose itameze nk'uko babivuga ntabwo yandura kuriya nta nubwo yica ku rwego nka ruriye muri iki kiganiro cyasibwe uyu Dr. Rashid yakomeje avuga ko none mu ntangiriro zo gutanga runo rukingo imibare myinshi yabishwe n'iki cyorezo ari bwiza avuga ku isi ngo bazaba barimo baravuga bati mana yanjye ni mushaka inkingo nyinshi abantu barimo barapfa gucyo gihe abantu nibamara kuva ko abantu barimo barapfa umusubirizo nibwo bazagira ubwoba bwinshi maze batangire kwikingira aho ngaho ngo n'ihisi yose izabirimo kugenzurwa n'aba bantu ku giti cye Dr. Rashid avuga ko iyi ndwara atari ikintu gikomeye nk'uko babivuga ndetse ngo ubwe yivuriye abantu bayirwaye maze barakira muri iki kiganiro Rashid yibajije impamvu abanyamerika aribo bari kwicwa cyane ku isi maze akibaza niba muri iki gihugu ariho ubuzima buri hasi cyane ati isi yose irabizi ko Amerika iri mu bihugu bya mbere bifite ubuvuzi buteye imbere Dr. Rashid yibaza impamvu mu zindi ndwara z'ibyorezo nka kolera cyangwa se Ebola iyo abantu barembye basurwa hagafatwa amafoto yabo ndetse n'uburyo barwaye bukerekanwa kugira ngo babashe kwitabwaho ndetse na utarwaye ubashe kuboneraho wirinde avuga ko buri muntu wese ku isi azishusho y'umurwayi wa Ebola ukuri we akibaza ahaba hari itandukano kuri Covid-19 yo bitagenda gutyo yibaza impamvu buri munsi berekana amafoto amwe ibitaro bimwe ati kuki buri kimwe kiba gisa nk'ikindi kuri Covid-19 tugarutse kuri iki kiganiro yari yatumemo na Patrick kuri channel yitwa Varietainment uyu munyamakuru yakomeje mubaza ibibazo bitandukanye aho nkahanga yaramubajije ati ese Dr. Rashid ntabwo ufite ubwoba ko risase zawe cyangwa si byerekana kuri umuganga ukomeye bizateshwa agaciro ntabwo bumva ko hari ikibazo bizatera kuvuga amazina akomeye cyane ku isi nko kuvuga OMS kuvuga Dr. Anthony Fauci umva nta kibazo bizagutera mu gusubiza umunyamakuru Dr. Rashid yagize ati ejo bundi nakiri ubutumwa ibaruwa impaga sopo ngo yari ivuye muri California ya ruguru ibyari birimo birumvikana nibimbuza gukomeza kuvuga ariko se reka nkubaze nawe wabaye umusirikare nako twese twarababaye iyo uza kwinjira mu gisirikare witekerejeho gusa wumva uhangayikishwe nawe gusa hari ubwo wari kukijyamora ntacyo wari kujyamo kuko ubu bizi ku isaha n'isaha wayituraswa aha rero niho nanjye mpita mvuga nti icyawe cyose ntacyo cyaba kintwaye nzi cyo ku musirikare bivuga ntabwo ari ubuzima bwanjye gusa ahubwo n'isi yose impangayikishije Patrick arongera amubaza ati none se Dr. Rashid ikindi kintu nshaka kongera kukubaza ko abantu benshi bahora bahuza ibya Covid-19 na 5G hari ahantu bihuriye Rashid yamusubije agira ati mu magambo make 5G ifite ingaruka yateza ku isi zirimo kuba ibyago byo kwandura kanseri byakwiyongera ku bantu ariko kandi byo kuba ifitanye isano na Covid-19 ni ibinyoma byambaye ubusa nta hantu na hamwe ibi bintu bihuriye ibi nibyo nakubwira mu magambo make mu kindi kiganiro ariko uyu mudokotari yagiranye na London Real Dr. Rashid yatangiye abazwa niba koko Covid-19 ibaho abazwa niba koko imibare itangazwa n'abishwe n'iyi ndwara yaba ari iyanyayo Rashid mu gusubiza yagize ati mbere na mbere ndashaka ko abantu badafata ukuri mbabwira ngo bakubyaze ibyo bashaka kumva yego koko Covid-19 ibaho yarakozwe ibyo ngibyo abaganga barabizi yewe n'umwe wakwita umuswa arabizi
abasha kubibona ko Covid-19 ari ibintu byakozwe. Uyu muganga kandi yongeye kubazwa niba koko Covid-19 ifite ubushobozi bwo kwica abantu. Abazwa niba koko iriya mibare ivugwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaba ariyo koko. Amaze mu gusubiza iki kibazo agira ati ariko urumva ibyo bintu byaba ari byo. Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni kimwe mu bihugu bifite ubuvuzi buteye imbere kurenza byinshi ku isi. Nakabe mvuga ngo ni icyambere ariko wenda da reka nituvuge gutyo. Icyo wamenya cyo ni kimwe nuko Abanyamerika bapfaga umunsi umwe mbere y'uko Covid iza bari 2,452. Ibi rero bikaba bisobanuye ko ugereranyije byibura mu gihe cy'isegonda rimwe Umunyamerika yitaba Imana mu buryo ariko butangaje. Iyi mibare ntabwo yahindutse. Okay, nkunda guciye mu ijambo se Dr. Rashid ahangaho ushatse kuvuga ko hari gukoreshwa imibare y'abantu bari gupfa bisanzwe barangiza bakayita iy'abarwayi ba Covid-19. Ahangaha uyu munyamakuru yari yongeye kubaza Dr. Rashid mu kumusubiza. Rashid yagize ati yego ni ibisanzwe bahatiriza abaganga kwandika ku mpamvu abarwayi bapfuye ari aba Covid-19. Ntabwo rwose bashaka kukuri kujya hanze. Muri iki kiganiro kandi Dr. Rashid akomeza asobanura mu buryo butangaje avuga ko ngo yavuze isi yacu atari isi atuyemo wenyine cyangwa se ngo isi wowe utuyemo wenyine ahubwo ngo ni umugabane muri rusange. Ahangaha kandi avuga ko isi yose igiye kuzaba bitandukanye cyane n'uko yahoze. Akavuga ko abana bacu bazabarwaragurika cyane bakagenzurwa cyane ndetse ngo nabanga na rimwe ikiremwa muntu kizongera kugira ngo abana bacu bazaba nta hazaza bazaba bafite mu gihe kizaza ndetse ahubwo ngo bamwe nibazanavuka. Uyu mu Dr. Rashid Adbuta akomeza agira ati ndashaka ku isi yose imenya aho ikibazo nyamukuru giherereye. Aya makuru yose y'impfu avugwa ni amakuru y'ibihuha ni ibintu bidafite ishingiro n'ukuri. Ikintu giteye impungenge cyane nanone ahangaha ntabwo ari ibyo uri kubona n'amaso yawe ahubwo n'ibyo wabujijwe kuzabona. Rashidi abajijwe niba kuba abantu bategekwa kuguma mu ngo zabo byaba ari imikino yasubije muri aya magambo uburyo bwose wabasha gutegeka abantu byoroshye ni ukubashyira mu kato. Isi yose ikwiye kubyuka none aha ngaha bakabona ko ibintu biri gukorwa ari ibintu bidakwiye. Ikibabaje kandi ibi biri gutegura ibizaza mu gihe kizaza aho abantu bose bazaba bashizwemo chips zo kubagenga. Uyu muganga abajijwe niba byabikwiye ko abantu bose babimenya cyangwa se hari abantu bamwe bagakwiye kutabimenya. Rashid yagize ati buri muntu wese ubagiye gushyirwamo urukingo ruzatuma agaragara aho yaba ari hose ku isi ndetse icyo gihe nibwo hazagaragara umubare w'abarwiteje n'abatararwiteje. Hagatangwa ariko hari ubundi bushakashatsi bwari bwakozwe na kaminuza ya Stanford bari bavuze yuko imibare yose iri gutangazwa ari imibare y'ibinyoma ndetse ko ibintu byose biri gukorwa ku isi ari ibintu bimeze nk'ikinamico. Gusangwa nibyo koko Covid-19 ishobora kwandura byihuse ariko none gupfa imibare irimo gutangazwa ngo iri ku rwego rwo hejuru cyane. Ahangaha abakoze ubushakashatsi bakomeje bavuga ko iyo umuntu ahanutse kuri etaje abavuga ko ari Covid-19 mwishi yaraswa bati ni Covid-19 yarwara indwara z'umutima bati ni Covid-19 mwishi. Muri iki gihe ngo bari kuvuga ko urupfu rwose rurimo ruraba ku isi ururimo guterwa na Covid-19 ibi ni iby'abaganga bari gutegekwa kuvuga ngo kuko babizi neza yuko nta kintu cyabaye. Dr. Rashid akomeza agira ati byasaba ko ufite ubumuga bwo kutabona ndetse yewe unafite ubumuga bwo kutareba neza uramutse ubaye utari kubona ko ibiri kuba ku isi atari ibintu bya nyabyo kandi ko ari ibintu bitasobanurwa. Akomeza avuga ko kandi buri kimwe cyose nunangacyo kitabasha gusobanurwa ahubwo ngo barimo barihimbira imibare bashatse bavuga ko buri kimwe cyose ari ikintu bigaragara ko cyateguwe. Ati bari gufata certificat z'uko umuntu wapfuye ubundi bakavuga ngo yishwe na Covid-19. Ibi ngibi ngo biri gukorwa kuko abantu bateye ubwoba ngo badashaka kubona umwanya wo gutekereza. Ati rero mu gihe umuntu amaze kumenya ukuri niho ibintu byose bihinduka. Ati ushiruka ubwoba kandi ukifatira ibyemezo ku buzima bwawe. Uyu mudokteri abajijwe kuba byaba bifite akahe kamaro kuba umuntu yakwambara agapfukamunwa yasubije muri aya magambo. Ndagusobanurira udupfukamunwa tukimara kuza byari bibujijwe ko umuturage yakambara ndetse urebye hafi ya buri gihugu cyose cyabujije abaturage kutwambara kuko byari bizwi ko nta kamaro sinzi igihugu urimo ariko se nimwari mwarabujijwe kutwambara kuki nyuma byabaye itegeko. Dr. Rashid Adbutal akomeza avuga ko nyuma yo kubona ko byaba mu bucuruzi aribwo abaturage batangiye kwambara udupfukamunwa maze nk'umuganga w'inzobere nawe yabajije Patrick bari kuganira ati ese ubundi uzi impamvu abaganga bambara udupfukamunwa ntabwo ari ukugira ngo birinde. Avuga ko iyo barimo kubaga umutima cyangwa se ikindi kintu cyose bambara agapfukamunwa kugira ngo bataza gukorora bagacira cyangwa se ngo bitsamure kuko ibi mu gihe byaba bibaye bishobora kuba byatira ikibazo umuntu urimo kubagwa
ati ahangaha rero niho umuganga agomba kwambara agapfukamunwa ati kandi ubyibuke neza nanone ko iyo muganga avuye muri iki gikorwa agapfukamunwa ahita agakuramo muri ako kanya kuko abazi neza ko atari ikintu cyo kwambara igihe kirekire. Tugarutse kuri iki gihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Dr. Rashid avuga ko buri kimwe cyose ngo ari amakuru atari aya nyayo. Mu magambo yagize ati turabizi ko umunaniro ukabije uva mu misemburo itera umunaniro. Iyo rero ubujije abantu gusohoka ukabategeka kuma mu ngo zabo, utuma ubudahangarwa bwabo bugabanyuka kuko nyine uburi kubahahamura. Ntabwo ari ibyo ngibyo gusa ahubwo bituma n'ubukungu bwabo busubira inyuma. Avugatuma umuntu atangira kujya mu madeni, abakodesha bakatangira kuba mu madeni cyangwa se bafite ipfunwe ryo kuba mu nzu z'abantu kandi batarimo kuzishyura. Rashid kandi akomeza avuga ko noneho n'abari abakene ubukene bwabo bwiyongera kurushaho, maze akaba yibaza ati nyuma y'ibyo byose ukarenzaho ngo umuntu niyambare maske. Mu magambo yagize ati ko wumvise akamaro ka maske urambwira ko ibingibi koko bimaze iki. Ati sinzi igihugu urimo ariko uribuka ko ibingibi biza mu gihugu cyawe byari byabanje kubuzwa. Ati kubera iki se nyuma baje kubigira itegeko? Arongera arabaza ati ubundi uzi ingaruka z'agapfukamunwa ku buzima bw'umuntu? Ibingibi mukubisaba nagize ati agapfukamunwa gatuma umwuka mwiza wa oxygen utabasha kwinjira mu mubiri. Ngo ni ibintu bituma noneho wa muhangayiko ubabaye karande. Ati barabikora kugira ngo abantu bose bacike intege, baba abantu bari aho. Dr. Rashid Aributa yakomeje yibaza ati ese nutikora ukabuzwa kwinjiza oksijene urumva umubiri wawe uzaba umeze ute? Kutagira oksijene ihagije mu mubiri ni kimwe mu bibazo bikomeye umubiri ushobora kugira. Tekereza nawe guhumeka umwuka urimo guhumeka, ibaze kwitsamura, ibaze abantu bisaba kukambara umunsi wose. Aba bantu ubundi ko bize ubuganga ibintu barimo kuvuga ko babizi kuko atari byo, barimo barabikorera iki? Uratekereza iki noneho ku barwayi ba asima na za sinezite? Ibingibi byo ariko reka tuzabiganaho mu kindi kiganiro. Rashid yakomeje agira ati ngaho mbwira niba urimo urashaka gufasha abantu kuko urimo urabaha kwambara mask, ibi bintu nta kintu bivuze. Isi yose igomba kumenya ko ibintu biri kuba nonaha ari ibintu bivuze ikintu kinini, ndetse ko ari ibintu bateguye birimo no kudushyiramo RF chips. Dr. Rashid nk'umuntu wabaye mu gisirikare cy'Amerika azi neza uburyo bigenda, akamenya neza buri kimwe cyose kiba kiri gukorwa. Mu gukomeza iki kiganiro yabwiye Patrick ati Patrick, urabyibuka ko iyo twabaga turi ku rugamba twasabwaga gusiga intera ya metero imwe hagati y'abantu? Byakorwaga kubera iki niba ubyibuka? Uyu munyamakuru amusubiza yagize ati impamvu ya mbere byakorwaga byari ukugira ngo wenda ahantu turi niharamuka haturitse twese nitwitabe Imana. Indi mpamvu yakabintekereza ko ari nyamukuru ni ukumenya neza aho buri wese yabaga ari. Twabaga tuzi neza ko hari satelite zirimo ziratureba aho ngaho twabaga turi. Byasabaga ko rero ko dusiga intera hagati yacu kugira ngo buri muntu wese baze kumenya ahari, ndetse kandi babashe kumubwira ikintu yabasha gukora. Ndabyibuka ko washoboraga guhabwa amabwiriza ku giti cyawe mugenzi wawe atarimo kubibona. Byakorwaga rero kuko nyine babaga barimo baratubona. Ndabyibuka yuko babaga batubwiye gushyira intera hagati y'umuntu umwe n'undi hagati yacu. Uyu ni Patrick wasubizaga Dr. Rashid ubwo yaramubajije impamvu ku rugamba basigaga intera hagati yabo. Ahangaha Dr. Rashid yahise yungamo ati none igihe nahereye nkubwira ko ibintu byapanzwe ni hantu wahera uvuga ko ibintu ntangaruka mbi bizagira? Wakwizera ute ko badashaka gukora nk'ibyo bakoreraga turi mu rugamba? Ntago wabikora abantu bacucitse. Niyo mpamvu ugomba kubanza kuduteguza ko kwegerana ari ikibazo, ubundi tukajya tugenda hagati yacu harimo intera. Dr. Rashid yakomeje yibaza ati ariko se urumva niwamara kudushyiramo RF chips batazaba twinjiye mu buzima? Bazabasha kumenya buri kimwe cyose mvuze, buri hamwe hose ndi bazabasha kuhareba? Ibaze koga bari kundeba, nimba ndi no gutera akabariro n'umugore wanjye nabyo bazaba bizi? Ibi ni ibiki koko? Mukeneye kubyuka, mukeneye guhaguruka. Uyu muganga kandi akomeza yibaza ati ese ubundi namenya ne ko ibi bagamije ari ukunkuramo amakuru gusa? Kubera iki ahubwo bataba bashyizemo ibindi bintu byazangiza umubiri wanjye n'ubuzima bwanjye mu gihe cy'ahazaza? Yakomeje agira ati ndi umuganga, ndabizi iyo umuntu abashe kugira uburenganzira kuri wowe buri kimwe cyose aba yabasha gukora aragikora. Nawe ukurikiye iki kiganiro ushobora kuba uri kwibaza impamvu buta arajwe ishinga no kuvuga icyo yita ukuri kurenza abandi bantu. Nibyo koko ni umuganga ukomeye kandi afite na lisansi, ariko izi ngizi zishobora guteshwa agaciro mu munota umwe gusa. Ariko igisubizo kuri ibi ngibi nk'uko nawe ubwo yabyivugiye ngo ni uko bigaruka ku buzima bwe bwite. Avuga ko mbere ikintu gitagaho
bara abarwayi be abanyamerika ndetse n'umuryango we ngo nta kindi kintu kuri we cyari gifite agaciro kurenza ibyo gusa ngo umunsi umwe umwana we w'umuhungu yararwaye cyane ku buryo bukomeye maze rashida gerageza uko ashoboye kose ngo amuvure ariko bikomeza kwanga maze atangira kubaza imana niba arayikoreye icyo gihe yaje gusanga ko abatekereza gusinya imwerekeho ahagaha ngo nibwo yahayisezerana n'Imana maze ayisaba ko niramuka imukirije umwana azakorera isi yose ngo kandi agatuma ubuzima bw'abantu bose ku isi azakora uko bushoboye kose ku buryo nta kibazo buzagira nyuma ngo Imana yaje kumva isengesho rye maze umuhungu we arakira uyu muhungu we kurungwa afite imyaka 21 ndetse ameze neza kandi ngo ni umuhungu udasanzwe kuva icyo gihe kandi Dr. Rashid Arbuta yahise ngo tangira kugirira ikiremwa muntu urukundo rudasanzwe ndetse ngo ibyo yakora byose ubu ngubu aba yumva ari isezerano yagiranye n'Imana ndetse ngo kuva ubwo iyo yirebye mu ndorerwamo abona ko ari umuntu wizeye gukiza ubuzima bw'abantu benshi cyane ijambo rivuga ngo bikore neza kandi ntugire umuntu utinya ngo niryo jambo agendera igihe cyose ukandi ramufasha cyane mu buzima bwa buri munsi ibintu byinshi twabigarutseho haruguru ahangaha ndavuga ku byo Rashid yita ukuri gusa se koko ibi ngibi biramutse ari ukuri kigaragara nuko abantu benshi baba bari mu mwijima uteye ubwoba ndetse uvuze ko kuri iyi si dutuye hari abantu bameze nk'Imana baba bagena ubuzima bwacu bakabukoresha icyo bashaka ntawa gutera ibuye gusa nanone bibaye atari ukuri uyu muganga yaba afite ikindi kibazo cyangwa se indi mpamvu ikomeye nayo izagira ingaruka mbi ku bantu kuko nyuma y'iki kiganiro ikiganiro yagiranye n'uyu munyamakuru Patrick kuri channel ya Value Entertainment kugeza ubwo twakoraga iki kigeranyo cyari kimaze kuribwa n'abarenga miliyoni imwe kuri YouTube channel ndetse abantu batanze ibitekerezo ibyinshi bashimaga cyane uyu mudokteri ni mugiye kurundi ruhande kandi abandi nabo banengaga ndetse bagatuka ari nako banashyira mu majwi aba bari nyuma y'uyu mugambi wo kwangiza abatuye isi bakoresheje icyorezo cya coronavirus gusa ariko icyo nakubwira cyo Dr. Rashid ni umwe mu bahanga 50 bakomeye muri Amerika ibishatse kuvuga ko aramutse none afite ikibazo gikomeye mu byo avuga wenda yaba yarahagarikiwe lisanseze zose simwemera ku muganga cyangwa se bagatangaza ko afite ikibazo maze ibyatangajwe byose n'uyu mugabo bakabuza abantu kubyizera kini kigano kinini uyu Dr. Rashid Arbuta yagiranye n'uyu munyamakuru Patrick kuri channel yitwa Value Entertainment ikiganiro twagerageje gushyira mu Kinyarwanda aho uyu muganga ashinja Bill Gates OMS ndetse na CDC kuba inyuma y'ibiri kubera mu isi muri iki gihe ngo hagamijwe kugenzura abatuye isi ijana ku ijana uramutse ushaka kukireba cyose wakireba kuri YouTube channel yabo yitwa Value Entertainment maze ukihera ijisho ndetse ukanatega amatwi tukibutse ko kandi byavuzwe atari ihame kuko nubwo Dr. Rashid we akomeye ndetse n'ibyo avuga akomeza ahamya neza ko ari ukuri nta bushakashatsi na bumwe burabyemeza urugero rwa hafi nagwa hano ubushakashatsi buherutse kugaragaza ko Covid-19 itakozwe ariko Dr. Rashid Arbuta wemeza ko yakozwe ndetse n'ibindi byinshi agenda avuga kuri iki cyorezo amaze kuganiriza abantu bahise batanga ibitekerezo bitandukanye bagira bati isi yose ikeneye abantu benshi bameze nkawe Hunda Dr. Buta kandi ndasenga ngo Imana ikomeze kwita ku muryango wawe. Undi ati tugomba gusaba Biri akabanza akagerageza urukingo kuri we wenyine maze rwakora natwe akabona kurutuzanira. Undi ati Dr. Buta ni intwari nyayo ku bantu. Undi ubutwari bwe ishyaka n'impuhwe ati iki ni ikiganiro cyiza. Uramutse ufite ikibazo igitekerezo ndetse n'inyunganizi ubidusigire muri comment. Ngendi ani kwingabiye nahe ni Bicu TV kora subscribe niba utarayikora maze tujye tubana buri munsi mu biganiro bitandukanye. Ibihe byiza.